nshaka kugira ngo kibe kamara mpaka narababwiye ngo umuntu ninzererezi ndabwira ngo umuntu ninzererezi murantuka murantuka wa muntu uzi ko wantutse ukabuzi ko wantutse ukabuzi ko wampayise ukabuzi ko wifuzaga ko nagwa hasi nkaryama nagira ngo ukurikire iki kiganiro ibindi nabyo ndaje ndaje mwabantu ndaje mbabwire ngiye kuvuga abantu mu mazina yabo mudafite ubunyamwuga mu bunyamakuru ndetse n'abantu babagome ndaje mbavuge kandi ngira so uyu kunda kwisekera rero gerageza rwose twikora ikiga twikora ni ikigano n'ukuri urakaye pe sibyo twisekere ducishemo n'ubuzima nyine sibyo ikanditse part of life sibyo ubu n'ubuzima turi kuganira nta bintu bikomeye birimo sibyo byero gerageza wishime abantu baravuze ngo umeze umuntu ufite agahinda gakabije kandi nishimye urishimye okay wow ndishimye nanjye kuba wishimye sibyo urumva kuvuze neza nanjye ndumva basi ngaruye akamurare byibuze mukanyuza urujwi wavugaga yego yego rwose oya nta kibazo niko naramutse urujwi mana y'isi nijoro ruteye ubwoba ku buryo nagiye mu kiganiro n'ukuri bantu banjye nawe mwabyumvishe byari byangoye kwinjira mu iki kiganiro wagira ngo nagize nanjye ubwoba wagira ngo ni ikigabo twe tujye kuganira niko naramutse ubwo nyine sinzi impamvu bareme iki kiganiro nagiye ikintu wongera kubeshya kuko ubushize mu kiganiro twakoranye abantu benshi baranditse ngo ikiganiro twagiranye nge nawe ngo kirimo ibinyoma byinshi sinzi uko babifashe ntago nta kintu twari tubizeranyeho ngewe nawe yego oya bavugaga ngo ko kandi uko natangiye mbivuga sheka ariko n'ubundi nakomezaga kubivuga yego ariko no munsi n'injye ugiye kubaho kuri nyako yego Tukira kuki nge wanyizeye rero noneho ubu ni ukuvuga ko rero nabaye inshuti yawe sibyo sinzi impamvu urange nakwizeye byanje mu buryo nabaye inshuti yawe sibyo biza kuba bigera muri ribu nta muntu umwe nifuzaga ko bafunga mvaga ari ngewe ngenyine bishatse kuvuga ko ndimbati atari papa wawe ntagari papa kuko niyo nza kumufungirwa ibyo bintu narabivuze nta kibazo atari papa wawe nge nari mbizi neza ko atari papa icyo nashakaga cyari kimwe gusa cyari iki kuzanira none nyine ngiye mpita mbisabira indirimbo biraho wabahamaga babwira ko ndimbati papa wamubuze ntagari uko nababwiye yarababwiye ngo ko nshaka nimero z'umugabo witwa ndimbati turamwambwira ngo ntabwo none twamubona ejo tuzamukuzanira yego mpita mbisabira indirimbo nyine ndigendera none se inyandwi umbwize ukuri nk'uko n'ubundi wenda wanyizeye ukambwiza ukuri ujye guhura n'umunyamakuru ndatekereza watubwiye ko ibi bintu nta muntu n'umwe wari ubizi n'abanyamakuru ntabwo ndi bubarimireho ngewe itaka ibyo aribyo byose ahuye n'abanyamakuru bataziye ukuri kubeshya sibyo none kubera iki wakoresheje n'abanyamakuru amakosa kandi ubizi ko ndimbati atari papa wawe umwe wari ubizi nta n'uwakugira inama zijyo kuza kuri iyi mihanda ko na smartphone ufite ibyo guhamagara abanyamakuru nimero zabo bazikuye he kugira ngo uhamagare umunyamakuru wa mbere umwake ikiganiro ko mwakorana rero basha izo mbaraga muzikoreye zo gukunda gute cyo urwo rukundo numva akarukunze nk'uwo wenda uwo muzabana n'urugero nk'umugabo wawe abana wazabyara muri future numva urwo rukundo n'urugero da wenda bubuze ati ndiyahuye waba ufite rezo ho gakeye ariko umuntu utanazi from nowhere ngo ugiye kwiyahura ukayubukuri sibyo none kubera icyo utatekerezaga ngo ibi bintu ndi kwishoramo ejo n'ejo bundi biramutse bigeze mu nkiko muri ribu I'm sorry reka tuhere muri ribu ko no bitangirira sibyo noneho ejo ndimbati ajye kundega basange bapime amaraso urabizi ko nari kubwira ubushize ati bashobora gupima amaraso bishobora ko ari cyo kintu cyaguteye ubwoba yego agaha umunyamakuru wundi muhita mukorana ikiganiro urangije gukorana nawe ikiganiro uragenda umunsi wa mbere ukomeza kuri cano pe ati ndacyashaka papa wa ewana wakaniki ati ndi no kubona ari kunyihakana anyita inzererezi n'asoni bikanera n'agahinda nk'urugero gukina ndi umugome nabishobora
hanyuma rero ibitukabihuza nuko harabavuze yuko washatse kuza gukora izi pranka ku ma YouTube channel kubera yuko washakaga ko baguharore mu kuba wakina filme nyarwanda nubajya bakubwira ngo kusana ndimbati kuko bajya babikubwira ntago najyaga mbyumva niyo mbyumva ntago nari kubyemera gusa ibindi byo ku YouTube bahitaga bavuga ngo turasa none ko hari hano mu kiganiro ngeze kuvuga ngo abantu bakwita ndimbati barabivuze abantu banyitaga ako nari nagara ubwa mbere narakoze ikiganiro ubwo bwari nk'ubwa kabiri cyangwa ubwa gatatu yego niho rero baheraga banyuma magara ndimbati kubera ibiganiro bo babonye uyu munsi rero ndimbati ndabiza sari bakino kiganiro ndabizi rwose ni cyo kintu wamubwira yagiye kuri cano ati ya Firdausi ndabivuga uko biri nta muntu ngenjera no kwibasira ati noneho agiye ati bakajya bavugirwa mu kiganiro ngwe ngarasana ndimbati we ngintugo ni ndimbati ngamaso ni ndimbati ngibintu byose ni ndimbati nkibaza none uyu munsi ni waba uje kongera kuvuguruza ibyo wavuze kubera ko hari amajwi umuntu twa Firdausi yamaze kuzana hanze ndavuga izina rya ndimbati biramuryohera kubera iki simutinya habe na gato kuvuga izina rye biramuryohera sinzi impamvu gusa bwa mbere dukorana ikiganiro ntago narinzi ibyiwe nawe ariko nkimara kubimenya ngewe ntago twize twongera gukora ikiganiro ubundi uko ibintu birangiye sha zavuga iki nukuri niba habaye ikintu cyambangamiye kandi kikanzengeza nukuru nta kiganiro na kimwe yarasigaye akora adashyizemo ndimbati kuvuga izina rye nabi byanjye ni wowe wamuzanye ndimbati naramuzanye bikubitira naho nuko nawe ubwe yaramwifitiye ubwe muri we ahubwo anywa amazi no munsa mu manuza ariko impamvu hari kugira amahane we uziko neza neza ndimbati mbabarire hari karakteri uhuriyeho na ndimbati ikintu cy'umujinya shandimba uzambarira urabyumvishamo iki kiganiro ndabivuze no kuri cano bijya bigaragara ndimbati yagije umujinya yigira nkawe neza nabonye cyakubabaje nuko Firdausi yamaze kugushyira yagushyize hanze agashyira hanze ko uri kubeshyera umuntu bita ndimbati none wowe ntubyakire neza ukaba uyu munsi warakaye ati ni gute ko umuntu nahaye ibiganiro yatinyuka kumvamo arabizi neza ko nkimara kumwima ikiganiro nanubwiye ngo pranka muri gukora ni ukuri ntago zinshimishije arambwira ngo wari wabona iki yamusebeje mbere yanjye oya mbere mvuga ndagagaye muze mu ntware ku bitaro oya kumusebye mbere yawe ndavuga ni wowe wizanye kumvuga barayambaga kubonya gusaba ikiganiro umuha bibiri ngaho ibyo bidahagije ndimbati asa akora ikiganiro avuga yuko beshera ndimbati sibyo none uyu munsi wisize insenda ati ntago twakoranye amaraso yacu nicyo abwo umugore wa ndimbati nawe ndabizi ikiganiro azakireba ikintu namubwira nawe ndamusaba imbabazi kuko nahemukiye umugabo we reka mbasuhuze kandi mbahe ikaze kuri Ndimba TV nk'uko bisanzwe uyu munsi rero nabashuhuje ibyo byarangiye sinirwa mvuga ngo abo hirya no hino murabizi neza ko mwari mumaze igihe mutambona hari ababona rero batambona bakagira ngo hari narahunze cyangwa naratinye nge ntabwo natinye aka kanya rero nagira ngo mbakangurire kugira ngo mwumve iki kiganiro mu gitega amatwi ngira amahirwe na kivaniye ahantu ndeka nshimire gasaro wabashije kwemera akare kuri iki kiganiro akakima cyane ko iki kiganiro ari cyo nshaka kugira ngo kibe kamarampaka narababwiye ngo umuntu n'inzererezi ndabwira ngo umuntu n'inzererezi murantuka wa muntu uzi ko wantutse ukabuzi ko wantutse ukabuzi ko wampaye ise ukabuzi ko wifuzaga ko nagwa hasi nkaryama nagira ngo ukurikire iki kiganiro ibindi nabyo ndaje mwabantu ndaje mbabwire
ngiye kuvuga abantu mu mazina yabo mudafite ubunyamwuga mu bunyamakuru ndetse n'abantu babagome ndaje mbavuge ariko nimwumve iki kiganiro nongere nshimire Gasaro wampaye iki kiganiro kugira ngo aba bantu babanze mucyumve hanyuma nyuma yaho ndaza kubabwira ibindi murakoze kunzi ba Gasaro TV tuhaye ikaze omerere mu mande zose zisimbasuza cyane bari mu Rwanda n'abari mu diaspora muri rusange turabakunda cyane nkuko namwe mutwereka urukundo umunsi kuwundi comment zanyu ni ingenzi ibihe byose kandi muramfata umwanya mbashimira twakiriye nanone rero nyuma y'iminsi mike dukoranye ikiganiro n'uyu mwana w'umukobwa uyu munsi yemeye ko tujye kuganira ndakubwiye ngo hera ku munota wa mbere urebe iki kiganiro uze kugisoza urasobanukirwa byinshi tujye kuganira muri iki kiganiro bamwe baribaza ati se nabonye hari benshi banditse amakomenti abandi inbox Gasaro turakwinginze uzatubarize ese byavuyemo iki DNA test yaba yarakozwe ese koko yaba ari umwana wa Ndimbati ese koko yaba atari umwana we ibyo byose reka mbabwire ngo mujye kwisobanukirwa muri iki kiganiro ndetse nshimye cyane reka mvuge ngo Imana ko uyu mwana w'umukobwa yongiye kugira icyizere kugira twongeye tuganire mukurikire rero iki kiganiro akantu ku kandi Nyandwi tugwaye ikaze murakoze umeze gute meze neza gerageza uzamure ijwi sibyo ibintu ni amahoro yego Waramutse gute se umunsi wawe wagenze gute wanye agacyayi nakagati byose ndashaka kuseka abantu baravuze ngo ninge muntu twawe basi ngo kagiseka cyane ngo ubundi n'ujyupfa guseka nibyo bya bikunda kumba kubera iki sege twawe ugaseka cyane banze ntago bizi ntago nze mpamvu Okay. Reka twitangirire ikiganiro. Ushize rero twakoranye ikiganiro urambwira ati gasanje rwose tuzagenda tuganira ndetse gake. Noneho tuganira kuri telefone. Sibyo? Tuganiriye hari byinshi twaganiriye biri personal ntago ari ngombwa ko mbivuga hano kuko nta burenganzira bamaye bwo kubishyira imihanda by'ubuzima busanzwe ariko tunaganira ibindi bintu biri reka mvuge in deep byihariye none mwibaza kubera icyo ari nge muntu wagira icyizere cyane icyo kintu mbanze nyibaze kandi utubwize ukuri akantu ku kandi tukagendanemo kugira ngo tubashe kuganira n'aba bakunzi bawe tubaganirize sibyo hari abantu bano bagukunda benshi kubera icyo ari nge Gasaro wagira icyizere ntabwo nzi impamvu nyine ubwo naricaye numva biraje oya ariko ibyo ari byo byose hari umuntu nge nari umunyamakuru wa nyuma reka mvuga utyo da nyine mu binyuma wahuye nabo kubera icyo abandi banyamakuru utigeze ubisanzura nuko ndi gitsina gore mugenzi wawe cyangwa se wenda nuko twahuje ubona ari impamvu dusobanurire kuko ndabizi ko nabantu uyu munsi bari buze kubyibazaho ngo nzi impamvu ubwo nyine cyari igihe cyabyo okay wa mugani ubushize ravuze ngo ni igihe cy'umwanya gusa igihe kiratubwira nyine se byose Nyandwi ndashaka rero uyu munsi tuganiriza aba bantu kandi niteguye kandi nawe ndabizi ko witeguye kuba uyu munsi wabwiza abantu kuri ibi bintu byandimba ati tukabishyiraho umucyo kugira ngo sibyo tuganire sibyo ndabona ariko uyu munsi ikintu kiri kunshinege uje wari yamavubi ntago uri guseka ntago wishimye ese Nyandwi ntago unyishimiye se oya Nese ku ubwo nyine niko naramutse uyu munsi ndabona none warakaye wa ha kwishima naki byagenze bite mbira ikintu ubura ariko uje muri mudu nk'ubushize wishime babanza ugwa gafanta kawe mugerageze mu mwaga fanta ke asome watuzana ikirahure wenda wamana ari ninyota ya ya ni ngombwa ikirahure nyine ubusaranwesha umunwa mu kiganiro urumva
rero nta kibazo reka kuzanira tikirahuri sibyo tutazasebye hoteli twicayeho kandi bayita nziza view hotel urumva nziza igomba kujyana n'izina rya hantu turi urumva rero kubona umutumirwa wanje anwesha umunwa cyaba ari kibazo gikomeye sibyo yandwi yego ese ko mbona witonze cyane uyu munsi nuko tujye kuganira ibintu bikomeye oya nyine ubwo wasanga ariko naramuse tujye kuganira ibintu munsi byakasa mutwe none ndabona rero ntago wishimye kandi ngira so uko nda kwisekera rero gerageza rwose twikora ikiga twikora ni ikigano nuko urakaye pe sibyo twisekere ducishemo nubuzima nyine sibyo kandi it's a part of life sibyo ubu nubuzima turi kuganira nta bintu bikomeye biri sibyo byero gerageza wishime abantu baravuze ngo umeze umuntu ufite agahinda gakabije kandi nishimye urishimye okay wow ndishimye nanjye kuba wishime sibyo urumva kuvuze neza nanjye ndumva basi ngaruye akamurare byibuze mukanyuza urujwe wavugaga yego yego rwose oya nta kibazo niko naramutse turujwe mana y'isi nijuru ruteye ubwoba ku buryo nagiye mu kiganiro nukuri bantu banjye nawe mwabyumvishe byari byangoye kwinjiramo iki kiganiro wagira ngo nagize nanjye ubwoba wagira ngo ni ikigabo twe tujye kuganira niko naramutse ubwo nyine sinzi impamvu gerageza rwose nukuri ku Imana sibyo ariko ntekereza ko abantu benshi wenda hari igihe umuntu aba afite iyo karakteri ariko narabibonye kujya useka kandi uracyaseka sibyo se nitwawe nitwabaye inshuti yego sibyo nanjye rero nishimiye kuba inshuti yawe sibyo yego n'amakuru yo mu cyaro uraheruka amakuru yawe ni meza ntekereza ko ari meza kuko ntago maheruka rero hari undi wanditse igitekerezo ati ariko nyandwi muzamutubarize aheruka kuvugana na mama we ryari na papa we ryari atese kubera icyo atajya bavugisha icyo kintu nacyo hari uwakibajije mu kiganiro duheruka gukorana ubushize kubera icyo utajya amagara ababyeyi inywe nkaho nta kibazo n'ubuzima turimerega nta wibikomeza inywe elefanta nta kibazo kuba turi mu kiganiro ntibivuga yuko wakanga kunywa sibyo kuki utajya amagara ababyeyi mukubera ko na nimero yongera nahise na none na nimero yo urabona ayo pe ayo urabona neza neza pe ayo gusa nyine kuba ntayifite ntekereza ko ameze neza ndumva nta kibazo ufite k'amakuru mfite ari uko uvugana na mukuru wawe witwa Fanny kuvugana rero turavugana ariko na ntago ari buri gihe Fanny hari igihe biriho hari n'igihe bitabiriho biterwa nibyo arimo nibyo arimo okay reka twinjire mu kiganiro noneho benshi nanjye ndacyabyibaza uyu munsi wenda hari ibyo nzi hari ukuri wabashije kuba twaganira urambwira ati gasa wenda nagufashe nka mukuru wanjye sibyo ari nayo mpamvu nifuje ko twaganira sibyo kandi ndagushimiye ko icyo kizere wangiriye sibyo ubundi kugeza kuri uyu munsi benshi barabyibaza njye sinyibyibaza kuko ukuri ndakuzi ariko abantu benshi bo kuri iyi mihanda baribaza bati kugeza kuri uyu munsi umuntu witwa Uwihoreye Jean Bosco cyangwa se Mustafa cyangwa se wamenyekanye ku izina benshi tuzi nka Ndimbati ni papa wawe cyangwa se nagari papa wawe no munsi cyanzanye ni ukubaha ukuri nyako yego hari nayo mpamvu nanjye rwose nabyishimiye yuko uyu munsi tujye kuganira uri kutubwira noneho ukuri ariko nyandwi ndagusabye tubabare mu iki kiganiro nta gikintu wongera kubeshya kuko ubushize mu kiganiro twakoranye abantu benshi baranditse ngo ikiganiro twagiranye njye nawe ngo kirimo ibinyoma byinshi sinzi uko babifashe ntago nta kintu twari tubizeranyeho njyewe nawe yego oya bavugaga ngo ko kandi uko natangiye mbivuga sheka ariko n'ubundi nakomezaga kubivuga yego ariko no munsi ninjye ugiye kuba ukuri nyako yego nyirubwite ya iyo natangije ikintu ngomba no kugisohoza uno munsi nta muntu n'umwe ugize ungira inama yo gukora pranka uretse njye ubwanjye
njewe ngenyine kuko nta muntu numwe nyangisha inama pe. Ntekereza ko nabantu bakibona bashobora kuba banzi barabizi ko nta muntu numwe nyangisha inama. Kubera iki? Kuki utanyangisha inama? Sinjya mbona ko hari uwo kwizerwa. Sinjya mbona ko nyine hari uwo nakeka byose njye. Tukira kuki njye wanyizeye rero. None ubu ni ukuvuga ko rero nabaye inshuti yawe si byo si impamvu urange nakwizeye byanje mu buryo nabaye inshuti yawe si byo kandi nanjye nzakubera inshuti si byo se nzakubera mukuru wawe nakubwiye n'ubushize mu kigano cyanjye atushaho no kugira n'akabazo kwamamagara ati gasa bimeze gutya nyoherereza na bibiri cyose na bitanu si byo se rero nta kibazo rwose n'ubuzima nta n'ikintu kigoye kandi kirimo si byo. None se nicyo nakubaje rero abantu benshi bari baza uyu munsi kuko utangije akantu uvuga ngo nta muntu wangira inama yo kuza muri prank. Nta muntu numwe wayingiriye. Yego. Byumvikane. Kuko nanone nigeze mbigishamo inama. Byumvikane ko ubwanjye ninjye wafashe telefone mpamagara umunyamakuru. Aha. Ndabimyesabira. Kuko ari njye wabishakaga. Mhm. Niyo biza kuba bigera muri ribu. Nta muntu numwe nifuzaga ko bafunga. Umvaga ari njye ngenyine. Bishatse kuvuga ko ndimbati atari papa wawe. Ntagariwe. Ntagari papa. Kuko niyo nza kumufungirwa ibyo bintu narabivuze. Nta kibazo. Bise bincanga rero. Ndabizi ko nabenshi bari bubacange ariko ndakubaza ibibazo ndetse mbariza n'aba bantu badukurikiye. None se ni cyo kintu rero uravuze ati ndimbati ntagari papa wanjye. Ariko kuva ku munsi wa mbere twakubonye kuri cano uraza uremeza ndimbati ni papa wanjye yaranyihakanye wikomeza kunyihakana byagenze bite kugira ngo uze kuna no macano yacu ndetse ubabaye cyane ufite agahinda kugeza naho ndimbati bamututse bitutse nge nasubiramo biteye ubwoba byagenze bite kugira ngo ube waza kubeshya ko ndimbati papa wawe kandi ubizi neza ko atari papa wawe nge nari mbizi neza ko atari papa. Mhm. Icyo nashakaga cyari kimwe gusa cyari iki kwari guhurana nawe ibyo gusa kwari guhurana ndimbati. None se kuki abantu rero birirwa bamutuka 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 hari abantu ba hari abantu bacira abantu rubanza batazi ibyo ari byo. Mhm. Niyo mpamvu uzabona njyewe sinzi impamvu mba ndi kubireba nta muntu nshobora kuvugira niyo nakubona muri kurwana n'abantu sinshobora kugukiza kuko wamufite ibintu murimo murapfa byihariye ntazi bitanandeba. None se nkaburiye ndi barabonaga ndimbati bamutuka kuriye ugakomeza nawe kuza ubihamya ko ndimbati ari papa wawe kubera iki utageze igihe wabona ibitutsi ndimbati ari gutukwa kubera wowe uvuga uti nyamara ukuntu bari kumutuka reka noneho mvugisha ukuri hakiri kare mu maguru mashya yageragezaga kubabwira ko izina ryo muri kumukora atari ryo nakurikiye. Nararebye nyine nk'umuntu wapanze ibintu tagusangara abantu benshi cyane babashaka gushyira hasi izina ryo. Kuko nkuko nabivuze sicyo nabagangamije sicyo abagugamije izina ryo ryari irye nta nubwo ari njye warishakaga. None se ndimbati wavuze ko mama yakubwiye ko ndimbati ari papa wawe kera mama wawe no kuvuga ko nawe wamubeshyeye ibyo ni ibintu biba biraho. Ese urumva mama wawe utamusaba imbabazi urumva umubyeyi yabaye involved muri ibi bintu abizamo ari umubyeyi wibereye aho hanze ibibereye mu cyaro atazi ibyano macano yacu yateye urumva ko udakwiye kumusaba imbabazi. Nicyo wamubwira ikintu namubwira ni uko nakwesheje ko ndamusaba imbabazi umubyeyi wanjye. Ni ukuri nk'umubyeyi kandi ndabizi ko azakubabarira umwana arakosa azaca inkoni izamba abe yakubabarira. None se hari ikintu wavuze ngo ashaka gurana ndimbati kubera icyo utegereye umunyamakuru umubwire ati rero ndimva nifuza guhura n'umugabo witwa ndimbati ndamukunda cyane wazamuje nawe ko numva twakicarana kuri kamera niyo bitaba ari kuri kamera mukabonana ahubwo ugahita ushaka uburyo bwo kuza kuba waza kuri izi YouTube channel zacu wenda reka tubifate nko kumuharabika. Ntago ibintu byo guhamagara umunyamakuru nkamubwira ngo ame nimero ye ntago nigeze mbitekereza. Yego. Niko akundi nyine nta muntu numwe nigeze ngisha inama. Kandi ndiyo nza kugisha umuntu inama yari kubingiramo inama. Yego. Ibyo kuri Kiss FM warabeshyaga noneho ntabyo wakoze. Kuri Kiss FM hari ukuntu hamagaraho. Nyine bakagira ngo uri gukina nabo bakagira ngo uri ku ibintu nk'ibyo. Narabahamagaye ndabibabwira bahita bambwira ngo
ntago twamubona nako barambwiye ngo ntago twamubona ejo tuzamukuzanira none nyine ngiye mpita mbisabira indirimbo biraho wabahamaga babwa ko ndi mbate papa wamubuze akaruko nababwiye narababwiye ngo ko nshaka nimero z'umugabo witwa ndimbate turamwangira ngo ntago none twamubona ejo tuzamukuzanira yego mbisabira indirimbo nyine ndigendera none se inyandwi umbwize ukuri nkuko n'ubundi wenda wanyizeye ukambwiza ukuri ujye guhura n'umunyamakuru ndatekereza watubwiye ko ibi bintu nta muntu n'umwe warubizi n'abanyamakuru ntabwo ndi bubarimireho njye witaka ibyo aribyo byose ahuye n'abanyamakuru batazi ukuri kubeshya sibyo none kubera iki wakoresheje n'abanyamakuru amakosa kandi ubizi ko ndi mbatate papa wawe numvaga ko ikosa atari bo ririho pe numvaga kuko biri kose ari njye ufite ukosa kandi koko ahantu hose nabaga ndi numvaga hari ikintu ndi kwishinze ntabwo icyo gihe nabaga nuje kuva natangira gukora ikiganiro sindanasubira gusenga kandi hari igihe twajyaga gutangira isabato nkaririmba uri umudive kuva icyo gihe ntabwo birongera pe ntabwo urasubira gusenga kubera umutima ugucira urubanza hanyuma se uri kutubwira ko ibi bintu ngo nta muntu n'umwe wari ubizi nta n'uwakugira inama z'iyo kuza kuri iyi mihanda ko na smartphone ufite ibyo guhamagara abanyamakuru nimero zabo bazikuye he kugira ngo uhamagare umunyamakuru wa mbere umwake ikiganiro ko mwakorana rero namenyanye n'umukobwa ukora agakora no mu YouTube nawe ati se wampuza n'umunyamakuru niba ntaribe njyewe nkagira akantu nikorera nawe ntabwo ari nabimubwiye noneho arambwira ati nta kibazo nayiguha ndavuga ati nta hari ikibazo umuhamagariye ntari bi aramuhamagara ndangije mpita amubwira ibyo ari byo ako kanya we nyine nawe aribwo ahita abyumva aranikanga aravuga ati soko kuri seriye ndi seriye nta muntu n'umwe wari ubizi aho wabaga ko numvise ko wari warabwiye kuri umwana wa Ndimbati naho nabo ntabwo bari babizi ngende arababwiye ngo ngiye kujya mu kiganiro biraho bamuruhushya ndagenda noneho kuvayo birangira nyine kuriya Ndimbati yamamagaye nabo barabyumva bambwira ati kujya ntago Ndimbati yazahangaha kubera ko nari ndi kumushaka kandi ntari namubona uremera bamitishamo ari ugusohoka no gukora akazi nkakuraho telefone icyo nshaka nari ntarakibona ndasohoka kandi sinabifite aho kujya ubundi kwari nko kwiyahura none se ko hari ibintu wagiye uvuga mu kiganiro ngo njye mbona Ndimbati anyihakana ngo nkumva nshatse kwiyahura biriya bintu byabayeho kuko nshatse kwiyahura cyangwa se ni ibi kiriya gihe ngiye gusohoka ngende Ndimbati icyo gihe twari twaraye tuvuganye biriya byo kwiyahura byo nari ngiye kubikora kubera iki naravuze ati si ubundi kuba ndi gushaka umuntu bigasa naho n'ubundi ngiye bigasa naho n'ubundi bigiye kumbera isereri ugashaka umuntu nta kintu umupfana atari so wanyu atari inshuti yawe atarakugiriye neza kugeza aho mwiyahurira are you serious yari yo ntego ukaba Ndimbati yatuma wiyahura se cyane rwose be serious cyangwa se uri gutebya ako ese urwo rukundo basha izo mbaraga muzikoreza gukunda cyo rwo rukundo numva akarukunze nk'uwo wenda uwo muzabana n'urugero nk'umugabo wawe abana wazabyara muri future numva n'urwo rukundo n'urugero da wenda bubuze ati ndiyahuye waba ufite rezo ho gakeya ariko umuntu utanazi from nowhere ngo ugiye kwiyahura nuko byari byagenze nyine ubwo satani yari yagabye sha satani ibyo yari yagabye kuko ntabwo wakiyahura utaziranye n'umuntu ngo ibyo bintu bishoboke ntabwo wari ufite ubwoba ko Ndimbati ashobora kugufungisha njyewe numvaga nta kibazo ufite imyaka y'ubukure sibyo none kubera icyo utatekerezaga ngo ibi bintu ndi kwishoramo ejo n'ejo bundi biramutse bigeze mu nkiko muri ribu amusori reka tuhere muri ribu ko nabitangirira sibyo noneho ejo Ndimbati ajye kundega basange bapime amaraso urabizi ko nari kubwiye ubushize ati bashobora gupima amaraso bishobora ko ari cyo kintu cyaguteye ubwoba yego nta wundi munyamakuru rero bikubwiye ko bashobora gupima amaraso cyangwa ribu yabyinjiramo barabimbwiraga ariko simbyumve ntabwo ari ibintu numvaga hanyuma uhamagaye umunyamakuru wundi muhita mukorana ikiganiro urangije gukorana nawe ikiganiro
uragenda umunsi wa mbere ukomeza kuri cano pe ati ndacyashaka papa wa ewan wakaniki ati ndi no kubona ari kunyihakana anyita inzererezi na soni bikanera n'agahindo ese tuvugisha kuri umvaga nkano ndimbati yicaye ameri wate kuko uzi neza ko kumubeshyana nawe biza kuri ndimbati yaraje ajya kuri cano y'ndimbati vaza kugasara ravuga ati nge uriya mwana su wanje Eyo bitutsi bibivuza kuvuga kuri. Na abantu bari hano hanze baba ari nyine baba ari gushaka kumumanurira izina. Ngo barishyira hasi. Njye ubwange naratekereje ndavuga ngo ibi byose biri gupira kuba biri guterwa nanjye kandi ninjye ufite ukuri. Abantu sabo abantu bamutukura bazi kuri comment. Baramutuka nyine twumva birambabaje ariko abamutuka ntago mbazi gutyo. Ako kuba mbazi ngo ndabazi. None se noneho kuba ukuri kose wari ugufite ko ari pranka wari gukina uri kubeshya abantu ukabeshya n'isi yose ninde none wigize kubiganiriza aho byibuza ati ibi bintu sinzi ko nzabivamo ino ni pranka ndi gukora nta muntu n'umwe wigize ubiganirizaho wavuze ko ukunda filime ubu se wumva wakira nk'iherore muri filime Hari rero nyine nge nashobora? Oya mankurugero. Nkurugero gukina ndu umugome nabishobora. Atinga gukina ndu umugome. Oya wiki yatiro ko umugome. Ikindi niki? Ariko ni rore dore se. Ntago umuntu ajye kina ari umugome ngo birangire ku kasaba. Yororeyo nayishobora. No gukina nyine ndi kuzengereza umuntu nabishobora. Wabishobora. Hanyuma rero ibi tukabihuza nuko harabavuze yuko washatse kuza gukora izi pranka ku ma YouTube channel kubera yuko washakaga ko baguharore mu kuba wakina filme nyarwanda. Ntabwo ibyo bintu nigeze mbitekereza pe. Byo gukina filme wapi. Kwari mu munyamakuru mugenzi wanje wavuze icyo kintu aravuga mu magambo ati nanabikoje mu kigano cyashize ati uyu mukobwa akaba yarijejwe yuko agiye kuzakina filime kugira ngo yamamare abikirangirire isi yose mumenye ntabwo byanzanye nari ukwamamara ngo isi yose ngo imenye yego niba ari abamenye baramenye kandi bamenye mu binyoma Shaba kumenye mu binyoma uno munsi rero ndabasaba imbabazi nukuri ndakeka nanjye atari njye pe yari shitani abantu ubasabye imbabazi ati rwose ndasaba imbabazi abantu ko njyewe nababeshye akaba naratuburiye sibyo naratuburiye abantu kuko nandimbati bwe uyu munsi none rero mise nibuka kana warambwiraga ngo gasa sinifuza ko nabana n'umugore wa ndimbati Kubera icyo umugore ndimbati utifuzaga ko monana kandi uvuga kuri umwana w'umugabo we. Wumvaga yagukubita, wumvaga byagenda bite. Nuko nyine ngiye nari nzi ko ari ikinyoma. Kandi ukuntu nagaragaraga nagaragaraga nk'umuntu uhagaze kukuri. Umuntu uhagaze kukuri? Niyo mpamvu ikintu cyanshimishije kugeza n'izi saha nuko nta muntu wigeze uncuka kuza gukora icyo kintu. Nkuko nta n'umuntu nigeze mbigisha n'inama nganya ngire cyangwa anyemerere. Njye ubwanjye yari nge tu. Nanone nyuma yaho hasanzwe hagakoreshwa iperereza cyangwa se investigation hagasanga hari umuntu wagushutse kuza gukora prank kuri izi YouTube ubeshyera umugabo witwa Ndimbati byagenda bite nyambi umuntu nzi neza ko nta uhari nafatwa za hano nuko nzi neza ko nta uhari none se ko wavugaga ngo abantu bajya bakubwira ngo kusana Ndimbati kuko bajyaga babikubwira ntago najyaga mbyumva niyo mbyumva ntago nari kubyemera kusa ibindi byo ku YouTube bahitaga bavuga ngo turasa none ko hari hano mu kigano ngeze kuvuga ngo abantu bakwita ndimbati barabivuze abantu banyitaga ako nari nagari ubwa mbere narakoze ikiganiro ubwo bwari nk'ubwa kabiri cyangwa ubwa gatatu yego niho rero baheraga banyamagara ndimbati kubera ibiganiro bo babonye uyu munsi rero ndimbati ndabiza sare bakino kiganiro ndabizi rwose Ni cyo kintu wamubwira? Kintu namubwira nuko namusaba imbabazi. Gusa ikintu namubwira nuko namusaba imbabazi pe. Yego narakoshije kuvuga izina rye
ariko ntago nari nzi ko abazarivuga ari benshi bari kushyira hasi izina rye. Hari ikindi kintu rero nshaka kukwibariza. Comment nyinshi ngira ngo warazisomye. Bamwe bati icyo tubona cyo nuko uyu mukobwa rwose yaragiye kuri cano ati ya Firdausi ndabivuga uko biri nta muntu ngenjira no kwibasira. Ati noneho agiye ati bakajya bavugirwa mu kiganiro ngwe ngarasa na ndimbati we ngintugu ni ndimbati ngamaso ni ndimbati ngibintu byose ni ndimbati nkibaza none uyu munsi ni waba uje kongera kuvuguruza ibyo wavuze kubera ko hari amajwi umuntu twa Firdaus yamaze kuzana hanze. Firdaus ni umuntu ntigeze mbwira ngamvugire nta nubwo yigeze abingisha inama biranirwe byo gukora ibiganiro akira kuri cano yiwe ntago yigeze abimbwira ngo turasanga na ndimba ati ngo turgenda kimwe ngo guseka ngibijigo. Yego ubu yararebye abona ikijigo cyangwa yabonye muzitsa nase nabivugaga mu kigano mwicaranye hari ibintu uri kavuga ukumva ntago byubaka. Kuvuga izina rya ndimbati biramuryohera. Kubera iki? Simutinya habe na gato. Kuvuga izina rye biramuryohera sinzi impamvu. Gusa bwa mbere dukorana ikiganiro ntago nari nzi ibyiwe nawe. Ariko nkimara kubimenya njyewe ntago twize twongera gukora ikiganiro. Twakoranye ibiganiro inshuro ebyiri. Si rimwe yansabye ikiganiro, si kabiri, si gatatu, ni kenshi cyane yabaga ari kundya mu matwi. Kubera iki se? Kandi ndimbati atari papa wawe wenyine. Ansaba ikiganiro kandi cyavugaga kuri ndimbati. Yansaba ikiganiro kitavuga kuri ndimbati. Bari kukimwa. Kandi aribyo watangaga. Ariko uyu munsi ngewe muretse gato. Uyu nshuro buri muntu wese uri kunsaba ikiganiro ndakubwira ngo ari kuri amugabo kuki mu mugendaho. None ko nagenda kugusabye. Kubera ko narinzi ko ibyo nje kuvuga ariko kuri. Ariko nawe wari wanambwije ukuri. Uno munsi rero nari ngeneye kubohoka n'umutima. Yo. Byibuza nkareba ko nzasubira guseka. Sinzi ko zari ku isabato. Ni ku isabato rwose. Ariko bana yanjye uratsetsa wa mwana w'umukobwa. None se hari ikintu rero uyu munsi ngewe ni ukuri pe ntarenganyiza Firdaus uri imihanda waje uvuga ndimbati. Ntabwo rero byari koroha ko umuntu akubaza kuri reka tuvuge wenda Claire cyangwa se akakubaza ku wundi muntu kandi waje mu izina ry'umwana wa ndimbati. Uko bashimaga hababara. Simutinya pe nibyo yangaburiraga uno munsi abimene simutinya yagushakiye icumbi azahankure ko se wa mwana we nturi ikihe ubundi aze yahankure matera nararagaho uno munsi ayitwike. None se hari igihe uhaga kumva ibintu by'umuntu bikakurya mu matwi bikakuzengeza bikakuzengeza ariko uyu munsi ni wagushyize ukuri kwawe nta kintu mpfa nawe nagutangire nawe umugabo nta nubwo turira ku isahani imwe nta nubwo turira ku meza amwe nta nubwo twambarana ubwo rero nakire hasi. Ese ubundi uko ibintu birangiye ejo azavuga iki? Ni ukuri niba habaye ikintu cyambangamiye kikandya kikanzengeza ni ukuri nta kiganiro na kimwe yarasigaye akora adashyizemo ndimbati. Kuvuga izina rye nabi byanjye. Ni wowe wamuzanye ndimbati. Ubwo naramuzanye bikubitira naho nuko nawe ubwe yaramwifitiye ubwe muri we habwa anywa amazi no mutsa mu manuza ariko impamvu reka nyukubwire yamaze gushyira ukuri hanze ko ushobora kuba warabeshye nako si unashobora ko wabeshye ahubwo wowe iriya dose yavugaga na nashobora kuza mbihakana abihakana tese kandi na foto ntacyabaye ariko ma nashoboraga kuza mbihakana na foto ntacyabaye yamumagaye sarambwira ngo genda uvuge ukuri ngo bigenze gutya ntabwo bijya abwira atambwiye ngo nimuhe ikiganiro kandi simbisha umuhe ikiganiro kandi ese kuki udashaka kumuha ibiganiro nuko yagushyize hanze nuko nzi neza ko ibintu byose avuga bitaba biri kunyubaka. None se mwaje gupfa ikintu avuga cyose aba ari gusenya izina ry'umuntu yararyubatse ntiyari mwubakiye yamushyize hasi ariko narwo ngo afite ndimbati. Yego ntarwo ntarwo pe kuko ni papa w'abana be simbizi njyewe sinshimana sibyo. Noneho ikindi yaranamuvugiye yamaze kuvuga yuko wowe ubeshye nuko azi neza ko ibintu byose yavugaga nari naramubwiye ngo wigeze umbwira ngo nkuvugire ntabwo yigeze abimbaza nta nubwo yigeze abingishamo inama
sinzi nimba utabireba nimba hari umuntu uwo ari we wese hazaga uze uzanye ibintu byo kumvugira nta na rimwe nakoraga ikiganiro ndi kumubwira neza n'uriya mugore w'umbara umugore mbara umukobwa simbizi bakora ikiganiro abanza kwita mukuru wanjye ntago nari muzi nawe bwa mbere yaje amvuganira ndaje ndamubwira ngo ibintu murimo murabizi Fidos niko namubwiye arangije sinzi ikintu yantutse gusa nyine niyo mpamvu nase mbona ko ikigara atari ikigoma ari kugira amahane we uziko neza neza ndimbata mbabarire hari karakteri uhuriho na ndimbati ikintu cy'umujinya sha ndimba uzambarire urabyumvishamo iki kiganiro ndabivuze no kuri cano bijya bigaragara ndimbati yagije umujinya yigira nkawe neza noneho hari ibintu muri gukora nkabona mu karakteri zanyu zirahuye kugira umujinya mubi ugira umujinya cyane pe ikigaragara cyo mbanza unahuye n'umuntu mwakurakaje mwarwana nge nahita nkubita hagati yanjye no hapfumwe yego kumana nge sinjya nkunda kwanduranya ariko iyo nyanduranyijeho ngo ibyawe sinjye nkunda kwanduranya pe dushobora no kwirirwana ntakuzi cyangwa se unzi ntakuzi cyangwa nkuzi ibintu biraho ntashaka ko tuvugana cyangwa se nshaka ko tuvugana mu bintu biraho ngaho ukira rwose utananyumvishe pe kandi uri kundeba ukambaza yego nkagusubiza ariko mu mpamvu runaka ntashaka agakungu neza ko mwari inshuti byaje kugenda bite mbi inshuti nande na Fridos kuko ibyo byose ewe nahujwe na Fridos ni ibiganiro nicyo gusa twahujwe nicyo gusa cyaduhuje ariko Fridos Fridos sinzi impamvu utabireba ntabwo mushobora kuba inshuti ngo mubaye inshuti ngo patana rugi ngo kubera ikizi nimba muhuriye mu biganiro ni ibiganiro niba ari amafaranga ni cash kandi koko nanjye nikomeza nimba ari amafaranga ni amafaranga nimba tubaye inshuti tubaye inshuti ejo nta kintu nzagusaba ndabizi ubwo rero kuba inshuti ejo ukanyihinduka ejo ukanyigarama ejo ukaza ukanyigiraho myiza ukampinduriza ukongera ukampindurura ukanyanika ukongera ukanyanura wapi ero ruvuge ngo ikinda cyanga cyangwa ikinda gikunda mu byo kwicisha hirya no hino ese yicishije hirya ati nge bikuncanga uri kuvuga ariko hano ni hanze ariko ni hanze nyine hano ni hanze none ngewe ikintu nabonye umbabarire nabonye cyakubabaje nuko Fridos yamaze kugushyira yagushyize hanze agashyira hanze ko uri kubeshyera umuntu bita ndimbati ngira ngo yirenge n'ubyakire neza ukaba uyu munsi warakaye ati ni gute ko umuntu nahaye ibiganiro yatinyuka kumvamo arabizi neza ko nkimara kumwima ikiganiro nanubwiye ngo pranka muri gukona n'ukuri ntago zinshimishije arambwira ngo wari wabona iki ntacyo musaba kandi cyo musengaho Fridos niyumva ibintu ko atazakorohera njye ntago mutinya niteguye ko ibyo agiye gukora birenze ibyo yakoze ntago mutinya rwose icy'ingenzi njyewe ubwanjye ni uko nkiranutse n'umutima hari wenda ku isabato nzajya gusenga kubanza na bushuti bw'igitsina gore n'ubundi ntabwo tujya tugendana nabo none se ubundi duhera Fridos mwamenyanye gute Fridos twahuriye mu kiganiro kwa Sirimu Jesus Fridos turakorana ntabwo yari igeze ambwira ngo ngwino ngo dukorane mu bintu hoya yarambwiye ngo ngwino tugende mwana ngo butariye se tujye cyende gukora ikiganiro ntabwo yari yantegushe ugiye nakoze ikiganiro namurakariye kugeza n'isasi nigeze mwishimira kugeza utamwishimiye kandi umunyamakuru atunzwe n'umunwa n'umunwa nyine sibyo cyangwa se reka mvuge ngo abafite YouTube channel dutunzwe no kuba twavuga niba yarakotse ikiganiro ukakimuha kubera icyo uyu munsi uri kumwishyiramo icyo kiganiro ndavuze ndakimuhaye ntabikunze nta nubwo nari mbyishimiye ikigaragara cyo rero wowe ikintu uri kurwanyiza Fridos uyu munsi nuko yavuze ukuri ahubwo se uyu munsi naza n'ibindi urumva uri bubigenze gute kandi nabyo niteguye kubyumva ikigaragara cyo Fridos mwari inshuti uranamwizera sibyo uramwizera birangije ahubwo nyuma Fridos abaye imfura akuzana hanze biba bifu hagati yawe nawe iyo ibaye imfura ushyira umuntu hanze
nibaye imfura ntagushyira umuntu hanze. Ni umunyamakuru ariko. Ariko hari ibyo yakavuze abivuze yabibwiwe. Ubuse ko nge ngushyize hanze. Ariko nshyize hanze ari nge wizanye. Nizanye. Ninawe nabinyibwirije. Yashoboraga guhera ku wa mbere atsaba ikiganiro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yumva igisubizo ariho yandibizo. Bimurya mu matwi. Ahita panura rero yishakira ibye. Gushaka ibye nta kintu na kimwe byigize abimpindura aho sinzi impamvu atabireba. Ngo rero shawapi. Nta kintu byampinduyeho, nta nicyo byanyongereyeho. Ndacyari wa wundazi. Ntabwo biribuze koroha. Ntabwo biza koroha. Ndabona ari danje noneho ni ukuri kw'Imana. Rero waje ku mihanda rero reka nkugire inama. Si byo uri ku mihanda. N'ubu dukoze iki kiganiro hari abandi benshi bavuga gusaba ikiganiro. Nkuko wizanye ubika Imana ibiganiro. Si byo. Kitanga ibiganiro uganiriza abantu nyine niba ufite icyo kuvuga. Gusa sinakugira inama yuko nyine wavuga udafite n'icyo uvuga. Wuko sabe ikiganiro ufite cyo kuvuga kimuhereze nta kibazo ariko nanone kuvuga ngo Fridaus ngo waramurakariye nke ndumva nani mpamve kugira ngo murakarije toya nago n'ubundi ako n'ubundi nta nubwo nigeze mwishimira hari amarasa adakorana nuko nguko nabivuga kandi ko hari amarasa adakorana ntago nabizira nese ni ngewe none ubushize kwambwiye ati gasa nabonaga Fridaus asebya papa nkababara ikintu cyambabazaga nuko ni yamusebyaga none ari gushyiramo n'izina ryanjye kandi aramusebeje mbere yamusebeje mbere yanjye oya mbere mvuga ndagagaye muze mu ntware ku bitaro oya kumusebye mbere yawe ndavuga niwe wizanye kumvuga abanyambaga kubonya gusaba ikiganiro umuha bibiri ngaho ibyo bidahagije ndimbataza akora ikiganiro avuga yuko ubeshera ndimbati si byo none uyu munsi wisize insenda ati ntabwo twakoranye amaraso yacu reka mpita nisoreza kino kiganiro ariko gusa icyo nshaka cyo sha reka nze nshake nawe ufite gahunda n'ubundi n'umuntu ariko reka ntacyo niki wasaba ndimbati kuri uyu munsi ndabizi ikiganiro arakireba ikintu namusaba ni imbabazi ko narakosheje nanjye ndabizi ko nakosheje kandi iyo uzi ko iyo wemera ikosa ukasaba imbabazi nta mutima mubi uba uhari ndimbati ndabizi uzareba iki kiganiro kandi uri umubyeyi wavuzwe byinshi bitari n'ibi kandi uracyanavugwa kuko uri ndimbati uri umustari uzihangane rero niba umwana akubwiye ati nanjye nashakaga basi kwikorera izina nkahura nawe uca inkoni izamba wa mubyeyi we gusa reka nsohoze hanyuma nyandwi ndashaka ubeho mu buzima si byo ndeba neza unega amatwi si byo igana no kubaho mu buzima butariho ikinyoma si byo kuko ibyo uyu munsi urabona ko uko byageze ko sindimbati azakubabarira bigaragare ko ubutaha hari uwo ari gukorera ibi ngibi agahita yihuta kuba yakujyana muri ribu sibyo ndero aho kugira ngo ubutaho uzakora ikintu cyo cyana kujyana muri ribu binarenge bikujyane mu nyiko wabyirinda kare sibyo rero igakubaho mu buzima butarimo ikinyoma sibyo ko nanjye nubwa mbere narimbeshye nubwa mbere narimbeshye noneho ugire gutya nunagira ikibazo wenda hari benshi baketse ko washakaga ubufasha unero ruvuga uti nishaka n'ubufasha nje gusaba wenda weruri abantu bagukunda abimana izakoreramo ikabaho umutima ikabaho n'umugisha bazagufasha nta kiganiro na kimwe nigeze nkorana n'umuntu ngo umubwire ngo ndaje dukore ikiganiro unyishyure oye ndavuga nyuma nta muntu wishyuje nta muntu nigeze nishyura mu biganiro byose nakoze nta muntu umwe nigeze nishyuza niba uhari uwo nishyuza akaba abizi neza ko namwishyuje ho ngewe tukimara gukora na kiriya kiganiro nyandwi urabizi ko nakubwiye ati iki kiganiro dukoze ndabona bisa naho ubeshya sinabikubwiye aya magambo yari yarashoze no mu kiganiro cyanjye nsoza nkubwira ngo nubwo bari n'ibinyoma uzanyegere nzagufasha kubisohokamo uyu munsi nzi neza ko abantu barakubabarira kandi mubabarire yasabye imbabazi
avuze ko nani wa mushutsi reka rero tureke kukomeza kuba judging abantu twumva ko ari wamubeshye twumva ko ari iki nawe kandi yavuze ko nta munyamakuru ngibi bintu warubizi kandi biranashoboka kuko nagari ubwa mbere abantu babadukora ama pranka uwakuzanye bimurenganya bimurenganya nta muntu wanzanye none nta munyamakuru ukoresheje bwa mbere nta nta ndi ni unde namusanze uko rero narijyanye Nicyo abwo mugore wandimba ati nawe ndabize ikigana za kireba Kino namubwira nawe ndamusaba imbabazi kuko nahe mu cyumugabo rwose uvuze neza cyane kandi nyandwi soza reka mvugira ijambo rya nyuma ngewe ndashima imana ibi ntago ari njye ubikoze nta nubwo ari wowe ubikoze sibyo ni imana yo mu ijuru yonyine ibikoze kandi imana uriya munsi niyo yawemeye irawugena kugira ngo uzahure n'umuntu bita gasaro sibyo noneho gasaro amaraso yawe naye biconnectane sibyo bihuze ntago nekereza ko ari njye munyamakuru sibyo wagukoresheje bwa mbere ariko ari impamvu wavuze ngo nakifuza kubwira gasaro ko ibi bintu ndi mare kinyoma sibyo se ni imana rero yabikoze yonyine kandi noneho ikindi navuga ushobora kuba wenda warabonye ko wenda sinzi uko twaganiriye nabyo birashoboka kavuga uti reka nemwegere cyane ko narabigusabye mu kiganiro cyanjye ko niba ari n'ikinyoma nzagufasha kugisohokamo sibyo rero ndagushimiye imana iguhe umugisha sibyo kandi ntago ndi bukwange jyewe ngo nuko wabeshye birashoboka ko ari impamvu yabiteye ahubwo reka nkubwire ngo ubutaha uyu munsi birabaye ariko ubutaha umbabarire ntibizongere sibyo niba ushaka ko tubishuti ngiye ngo ndumuntu tubishuti ariko nanone nkishimira kuba inshuti n'umuntu munyakuri kurenza kuba inshuti n'umuntu w'inyakinyoma sibyo ntuzabyongere kandi usabye imbaza arazihabwa nzi ko aba bantu bakwikira gasaro n'imfura n'imfura baraza kukubabarira sibyo kandi n'abandi bakwikira n'andi macano yose niba nabona iki kiganiro bakubabarire bumve yuko nyine byaragatwiko ntakundi sibyo uri umwana wacu uri umwana w'umunyarwanda kazi nuko nyine sibyo nyandwi ndagushimiye rero imana igumu mwabibonye ubu hari icyo mutabonye hari ikintu mutabonye hari icyo mutumvishe njyewe ukuntu mwavugaga ngo ningende ngo mpure n'umwana mpura n'iriyanzererezi njyewe murareba mugasanga ndi ku rwego rwo kujya guhura n'iriyanzererezi na ngenzi zazo zigenda zivuga ibyo zitazi ariko buretse biraje bijya hagaragara ibintu byose biraje bijya hagaragara